quick reaction kuri fata ku mavuta fata ku mavuta nyine ubusesenguzi bwe ni nko guhereza inkono umusazi iyo uhereje inkono umusazi akubita umuntu wese bahuye ni nko guhereza inkoni umusazi akubita umuntu wese bahuye yego biriya nyine avuga kuri kamera nabwo buzima bwe bwa buri munsi yego uri kumva icyo kintu hari ukuba afite ubwoba bw'ubuzima avuga ati ndakora uko nshoboye kose ndavuga ibinjemo byose ariko mbone bwire buke mbona amarongo bwire buke buriya umuntu akoze wenda analyse yihuse fata ku mavuta ni jeskwi zudatukana cyangwa se ni jeskwi zutagera kuri bya bitutsi nakita ko ari binini cyane ariko buriya fata ku mavuta na jeskwi za mipango barasa they like bameze kimwe iminyawe buzima bwe 99% barangwa no guhubuka yego ubuzima bwe 99% barangwa no guhubuka uzayibonera mu mbabazi asaba n'inshura zisaba afrika kuki namubona afrika uretse ko wenda yanazimye wenda adafite indirimbo ariko nayo ntibyagutungura kuriya yemereye kuriya afite umushuti urimo hariya yazajya performing ahantu hose ukibaza ngo niyo Bosco kano kanya kuki atari kugaragara kubwo niyo Bosco ubona bigende gute umujama no muhanga mu buryo bwose bushoboka ariko uyu munsi numuntu tutabona tutazi namakuru ye naye naga babona rega yaratubonye cyangwa ese murabaho naga mubona warababona nyine naga babona nyine naga babona mwigaragaza nyine naga babona mu mufasha amakuru mfite nemeze jana ku ijana umuntu witwa Jesse zaratwite Of course reka nongere mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakuna kandi dukunda ibitekerezo mutugeza mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu aho buherere hose mu Rwanda twe niho dukorera I Kigali mu mugi rwagati ndetse reka nsuze abantu bari hanze y'u Rwanda abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda tutsebeje n'abantu bari muri diaspora njye nitwa Muhire Jason mukomeje kujya mubana mu biganiro bitandukanye aho uyu munsi turi kumwe na Tsaikundahiro mbona utuje cyane mbona ushobora kuba afite ikibazo gikomeye ariko ntazi icyo ari cyo ushobora gusanga ari kwa kwezi kwa cyenda kumaze iminsi kwibasira abantu batabona amafaranga mana ngeje ubundi naragize gutya amasaba umuntu 10,000 ariko umunsi wose bwije nabyo mbonye Tsaiku ngo ayikaze umeze neza Ewana meze fresh urakoze cyane kumi kazi yanko. Hakumeze fresh. Meze neza kabisa. Nawe. Ara abantu bajya bakora ibiganiro urumva. Kurya umuntu amubwira ngo Tsaiku ngo nkandira 5,000 utavuyo. Umuntu bita Jesse niwe nkunda kubona avuga ati bajya bambwira ko uri umukire. Ati rero bigaragaze. Gakanda kanyenyeri tubyerekane kuri kamera kugakanze cyagahita guhamagara mu kigana tubundi live inde yesukize niko akunda kubikora inde umuntu witwa Kasuku niko akunda kubikora nashaka gufata nk'umuntu kugira ngo mufate live ariko rage cyo cyashaka kugira ngo tugaruke no dusori twa turi ku ruhande nyine mba ngomba kugira ngo tuganire ikiganiro cyacu kiryo habantu akomeza amere neza nyine umeze neza nawe eh meze neza ndashimye imana n'ukwezi kwa 9 kuri kugana ku musozo cyangwa se kuri mu minota ya nyuma nta kuri umuntu atakishima kabisa yego uyu munsi nakwigiye kugira ngo twongere twiganirire ku bintu bitandukanye tuganire ku bintu biba bifite uko bimeze cyangwa se ibintu biba bisa nkaho dushaka kugira ngo tugaragaze ukuri kwabyo cyangwa se tugire icyo tubivugaho ufite uko bishobora gutekereza cyangwa se ufite uko ubu bibona uyu munsi mu Rwanda
cyane cyane mu myidagaduro dusigaye dufite abantu benshi bitwa ngo nabasesenguze ushobora kuba uri umusesenguzi mu buryo bw'umupira ushobora kuba uri umusesenguzi muri showbiz ushobora kuba uri umusesenguzi muri politiki ariko twebwe umunsi tureba mu muziki cyane kuko niyo auditory line yacu niyo dukora ugasanga uyu munsi umuntu wese yumva ko hari ikidazi kuri muzika ayumva ko agomba kwicara kuri mikorofone kugira ngo agaragaze ukuri ukabona undi muntu nawe yitwa ngo amaze igihe kinini muri muzika agomba kugaragaza nawe ukuri ukibaza ubusesenguzi buzamo sometimes no kugira ngo umuntu ugaragaze yuko uru tutavugirwamo cyangwa se ugaragaze yuko uzi ukuri kwinshi kurusha abandi bantu bakunda kubivuga bitanga iri somo cyangwa se bitanga iri hushusho uyu munsi ndafata nk'umuntu witwa Fata ku mavuta niwe watangiye ibintu bijyanye n'ubusesenguzi ndetse niwe umunsi yishyiraho icyo nakwita ngo ni ipeti rigaragaza yuko ngo ari umusesenguzi mukuru ku giti cyawe umuntu witwa Fata ku mavuta umufata gute cyangwa umubona gute mu mboni yawe wenda umbajije uko mufata ariko ubundi twahera kuko yifata nyine nabivuze ko yifata nyine nk'umuntu uzo kuri kose nk'uko arabikomojeho ariko wenda atagira umuntu umbona nabi quick reaction kuri fata ku mavuta fata ku mavuta nyine ubusesenguzi bwe ni nko guhereza inkono umusazi iyo uhereje inkono umusazi akubita umuntu wese bahuye ni nko guhereza inkoni umusazi akubita umuntu wese bahuye rero fata ku mavuta nawe ntago ari umuntu ushungura avuge ngo arakora analyse imeze gutya na kuriya we nyine kimuje mu mutwe kimuje hafi aravuga cyangwa se nabyita ngo arasesengura ariko ubwo kibitera biterwa n'ibintu bibiri ariko cya mbere kirabanza ikibanza cya mbere ni ubwoba bw'ubuzima nyine hari ukuntu umuntu avuga toke ndi mu itangazamakuru nintakora ibi ngibi se cyane ntavuga ibyo mbonye byose byibuza kugira ngo agire icyiza like ndasurvivinga gute nyine hari umuntu ushobora kuba adafite option yindi y'ubuzima nyine ari ibintu ari ikintu kimwe afokasinzeho bituma nyine agikoreramo amakosa uko angana kose atabyitaye kugira ngo akunde abeho ariko tu ntabwo ko ari character y'ukuntu umuntu ateye afata ku mavuta no mu buzima busanzwe wenda ntago ari ukumwinjira ntago ari ukumwibasira ni umuntu nyine biriya nyine avuga kuri kamera ni nabwo ubuzima bwe bwa buri munsi uri kumva icyo kintu hari ukuba afite ubwoba bw'ubuzima avuga ati ndakora uko nshoboye kose ndavuga ibinjemo byose ariko mbone bwire buke mbona amarongo bwire buke buriya umuntu akoze wenda analyse yihuse fata ku mavuta ni jesquise udatukana cyangwa se ni jesquise utagera kuri bya bitutsi nakita ko ari binini cyane ariko buriya fata ku mavuta na jesquise za mipango barasa they like bameze kimwe analyse zabo character zabo nyine n'abantu badafite icyo nyine ntacyo bafite bicuza cyangwa ntacyo bafite batinya ariko ku kindi kibitera n'imyaka bagezemo hari imyaka ugeramo kamera nkaho uri kwiyahura ubona nyine ubona nta yindi option ubungubu wenda urugero uri nk'umupeta ukora itangazamakuru wenda abapeta bari kurayizinga abitwa wenda ba gadi yaba nawe Jackson n'abandi abavuga ati oke ninkora ikosa hano ndacyafite chance wenda yo kuba narikosora nimbwirirwa uyu munsi ejo nzarya ariko bariya abahungu nyine bayumva natarya uyu munsi ari buhita apfa bitewe na aje avuga ati nta yindi oportunite ndi kubona nuko ndi kubona wenda birasekejamo ukuntu ariko nyine ni analyse yanjye nuko mbibona si uko wenda ibyafata ku mavuta avuga byose atari ukuri nuko wenda ibinyoma biba byinshi cyangwa se atwarwa n'amarangamutima bitewe n'ikintu ari kugira ikindi usanga inkuru zafata ku mavuta bari gucesinga clout agaragare avugwe ya trending araza yibasire The Ben nihaca umunsi umwe ahita afungura YouTube channel araza yibasire Melody amutuke namuha attention nibatangira wenda kuba bari close ahita bireka bivuze ngo ni umuntu ameze nk'abasirikare bagurwa n'ibihugu kugira bibarwanirire hari abasirikare baba bahari bitwa ari ba masinalize niba bitwa gute yego ntabwo ni umuntu nyine umeze wenda nka tycoon ngiye tycoon nta nshuti ngira muri entertainment nubwo waba wiyita kuri inshuti yanjye ikoze ikintu mpita nkubwira okay hano na hano bagiyagenzwa nuko bivuga mu buryo bwanjye noneho mu gihe wowe ameze nk'ahagurwa cyangwa se bamubayinga hari uruhande aba ariho aryamye hari inguna heza ibyo nyine bituma bitamugira professional cyangwa se bituma adakontributinga kuri music abaye yaplayinga kuri part zose akavuga na hariya ariko ibintu biri factual byubaka byaba ari byiza kuko azi kuvuga
azi kuvuga ariko ntago ku muntu azi kuvuga icyo kubuze kuvuga ni kimwe cyangwa se ni A ibyo uvuga bikaba B afite azi kuvuga afite ijwi ryiza afite energy afite delivery of fresh ahubwo ibyatanga ibyagabura ibyagabura ni ibiryo bifite izihe ntungamubiri ni indyo yuzuye cyangwa ni indyo ibonetse uzuko ibyo bintu umuntu ashobora kubisesengura akaba yakumva ibintu byinshi tujyana no ku ruhande rw'itangazamakuru twakakora kwa uyu munsi we avuga yuko ni umunyamakuru ariko umusesenguzi okay gusesengura buriya tubijyanishe n'itangazamakuru akora noneho turebe na ikitwa ethics turebe urakoze cyane uvuze ikintu kiri very sensitive cyitwa ethics ethics ni imibereho kuba muri society myitwarire ubudakemwa imyico n'imyifatire n'ibindi wenda warumbajije ngo ni umunyamakuru uhita umusesenguzi umuntu wese ubasha kuvuga aba umunyamakuru kubera ko baritangazamakuru ni art hari abantu bajya babyitiranya akavuga ngo nguriya ngo ntago yize itangazamakuru ngo ntago yaryiza nibyo nyine ushobora kubivuga gutyo ariko buriya iyo tuvuze ah cyangwa se art ni ubugeni nk'uko ubona football nk'uko ubona umuziki n'itangazamakuru nuko umuziki urigwa football hari utudeme tuyigisha n'ibindi ariko si bivuze ko umuntu wabyiza ari we uba mwiza kurusha abandi cyangwa se ntibivuga ko utabyiza aba mubi cyane kurusha abandi wenda iyo wabyiza hari umurongo bigufasha n'icyerekezo bikwereka biguha cyo kugenderamo wenda ubwo nahita nkomoza ku busesenguzi ndetse n'ubunyamakuru kuba umunyamakuru biri common kuba umusesenguzi biravukanwa kubera gusesengura bisaba ubwenge buri extra bisaba kuba wareba inguni zose niba uri kureba igiceri w'icyubika gusa cy'ubururebe no hepfo no hasi nibwo busesenguzi naho kubahereza umuntu wese mikoro abona opinion n'umuntu ari ku muhanda umuha mikoro akavuga ahubwo ubere ubu mu analyst cyangwa se umusesenguzi ryari ni igihe ubasha kuvuga ibintu bifite imibare n'ibimenyetso ariko ukaba umeze nk'umuhanuzi still ukavuga ati iyi ndirimbo imeze ukunuku nuku irazira iki n'iki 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 ku buryo nunabivuga wundi wayikoze yaba producer ndetse n'umuhanzi muhuza kandi utari uhari nicyo twita ubusesenguzi rero sinizera ko icyo kintu agifite yego wenda ikintu agomba kumenya kindi fata ku mavuta agomba kumenya gutandukanya ishyaka no guhubuka akamenya gutandukanya ishyaka no guhubuka kuko hari igihe twibeshya cyane ikindi agatandukanya icyizere no gushyanuka kubera ko hari igihe ubyitiranya ukagira ngo ufite ishyaka kandi wahubutse cyangwa ukagira ngo byari icyizere kandi ko hari ugushyanuka agomba kubidesitenga akabitandukanya naho kuba umusesenguzi mwiza byo ntago ari ibintu bitufata ngo urabyise mu ngendo umusesenguzi mwiza ubwenge ubuzima bwawe kuko urugero nk'umuntu witwa gafaranga biriya gafaranga avuga ntago yabyize ni we he's talking experience he's talking ubuzima bwe niyo mpamvu utamera nka gafaranga you know I'm talking about rero bivuze ngo ubusesenguzi ni nk'imbuto uvukana ntago ari ibintu uvuga ngo ngiye ngundi umusesenguzi mwiza you can't sit there and call yourself kuri umusesenguzi mwiza ubuze gutyo nite mbihuza n'undi munyamakuru nigeze kubona mukorana n'ibiganiro bita iminyawe we umubona gute ni umuntu mwajya mukorana ibiganiro kitari kimwe kitari bibiri cyangwa se bitari bitatu we ku giti cyawe umubona gute iminyawe buriya rero iminyawe ubuzima bwe 99% burangwa no guhubuka ubuzima bwe 99% burangwa no guhubuka uzayibonera mu mbabazi asaba n'inshura zisaba aragenda akavuga ko Emeline afite umwana yagaruka agasaba imbabazi urumva ngo mbaba Emeline mbabarira aho ari hose ngo ariko ni showbiz ugenda ukavuga kuri ngwino ndebe hashira iminsi ibiri ati rwose ngwino ndebe amakuru namenye nayo nibeshye mbabarira ni umuntu urangwa no gusaba imbabazi kenshi kandi umuntu usaba imbabazi kenshi aba ari umunyamakosa kenshi ariko ikindi kuri Emeline agari umwana mubi buriya biriya avuganye nirwo rwego rwe ntago aba yirengagije ngo kumena umuntu ya nk'uwo ushobora guhita mpamagara Emi nkabwira ati Emi amakuru mfite nemeza 100% umuntu witwa Jay Squeeze aratwite agahita kuri ikiganiro kandi Jay Squeeze ni umugabo ntiyatwita so rero Emi we ni umuntu nyine ni umuntu nyine yimereye gukina nk'agatambye ni innocent cyane nubwo bikoreramo amakosa kuri guseka se yaniye yabivuze hita nibuka video ejo nabonye ari kumwe na Giti ngo waratwite nuko bimeze yego yewe nuko bimeze Emi nuko bimeze Emi arahubuka
ariko ntago ari umwana mubi mama nyine ibyo akora biri kuri standard na standard biriho nta standard biriho nyine rasanzwe mu mwana mwiza naturally ariko bituma hubagurika nyine ubagurika ntabwo nyine adjusting atayikuna mbibi ndabikoreraho ubushakashatsi ndabitohoza yeah kandi abantu ubwo ni emi ucyazira ni character wende cyazira ni character ubona hakwiye iki kugira ngo agikosore noneho bigende neza yibutsa guhora ukora review yego ubona nyine na kuba yirinde guhubuka yibona trend ije ngo ahite yicara yivuge kubera ko ashaka views at a moment na bivuge nyine afite facts na consider tena avugisha impande zose na hamagara making a calls atohoze yego niko bimeze ndakeka byazamufasha kuba professional kuko arahubuka cyane arahubuka kenshi kandi bemushyira muri situation yo guhora asaba imbabazi cyangwa se guhora atakamba kandi bigaragara nabi ese abo bakorana nawe barimo abo ba Jihad cyangwa se barimo ba Brian bo bagakuri ku uyu munsi bitwa ko ari abanyamakuru cyane cyane ko naje kumva yuko bo ubwabo bavuga ati twe turaba influencer ariko kibaza ngo umwe influencer aba umunyamakuru kugitangaza makuru bigenda bito babonamo nk'abanyamakuru nabo wenda wishaka kubitwara muri ubwo buryo nago usobanura ndakubwira itangazamakuru ni cyangwa se ni art yakorwa n'umuntu uwo ari we wese ahubwo aba judged bitewe n'ibyo yakoze nyuma yuko ahawe mikoro yego hari abantu nzi benshi batize itangazamakuru bari kubikora neza Rusine ni umunyarwenya yize ubuganga i Butare ariko nawe kuri Kiss FM he's one of the big journalists currently Anita Pendo she was an MC she was like from nowhere yarabivuza ati ngiye nagiye mu itangazamakuru ariko ngiye kwirebera ati n'ahantu yakoraga you know ariko ngo afite consistency baramukura kuri RBA bakoze transfer emere kuri rero ntabwo umuntu kuba atari itangazamakuru bimuhindura ikigoryi cyangwa se bimuhindura umuntu utavuga ibintu bifite mu bwenge na gusobanura avuga itangazamakuru ni art nyine ingingo urayisasira gute urayisohora gute urasobanura gute ura convincing abantu gute nibyo biba bisigaye birebwa naho iyo ukoze ikosa gahubuka nyine na nyine bituma bakujudging hari abantu benshi bizitangaza amakuru bajya bikoreramo amakosa nubwo ngo bayakora kandi bari zitangaza amakuru kuba rero umuntu ari zitangaza amakuru cyazara ryiza ntago bimuhindura bitanga impamvu yo kuba bahita umujudging rero Brian yaba na Jihad kubera ko aho bakora ni kuri radio barabize icyo hari cyo babashakagamo wenda ari n'icyo banababonyemo nabo muri position nziza yo guhita mbambura akazi ngo ntabwo bakwiye kuba bari hariya barabikwiye kubera ko bari hariya already kandi they are doing good job ibiganiro bya mu gitondo byo kuvuga gusesengura kuvuga ibyagiye n'ibyagarutse bisanzwe bibaho hari bitwa ba muri Tanzania wenda urugero rwa hafi hari cyano cyitwa amashamsham kiri mu bitwa Dida Shaibu n'uwitwa Juma Lokole n'uwitwa Idris Waktar sanga bivugira gossip ubujajwa bwiri kuri social media amakuru mfite runaka ratwite you know like that bibaho mu bihugu byinshi yo biganira bya gossip bibaho ba Jihad n'ibyo bikorera na ba Brian na ba Emini gossip shows byo kuvuga ibyo byire bicaracara bitabigenda ni biganira bisanzwe bibaho cyane ariko nanone usanga bibi kibazo bitewe na society muri Kenya Tanzania Uganda ni bihugu bivuga cyane bifavorize ibyo biganiro wasanga binakunzwe rero mu Rwanda nabyo birasaba ko habaho nyine kwitangamo ibyo bitambo ukamenya ngo urabikora nyine ubivuga ibyavuzwe ariko nyine audience ishobora kutabyakira neza mu at beginning ariko iyo bitanzamo ibitambo borohereza abantu bari inyuma yabo iyo baje nabo kubera ko basanga barapevinze the way cyaba baracinzira bitumye biganiro bishoboka cyangwa bibaho kuko amatika arahari no muri karitsiye abahari ntago Brian azangwa abeshye cyangwa Jihad abeshye avuga nyine ibintu yobonye cyayumvishe ahubwo igitangaza nuko nyine babivuga yego ndabwira abantu ngo injajwa nta kibazo cyayo injajwa buri izira ko yipanze akazi cyangwa se injajwa izira ko yafashe amakuri kayatwara itaha uburenganzira nko gukora delivery bataye gutumye nicyo kibazo cy'injajwa kuba nge navuga ibintu Jackson inziko ntamubeshye buri injajwa nago ibeshye ivuga ngo umuntu se ngo yambwiye oya mpara abahimba n'imbere kusanga umuntu witwa injajwa kenshi atabeshye ahubwo yahabwe title y'injajwa yuko yafashe ibintu akabikura akabitwara hariya nyiro bwita atabyeme cyo kibaye ikibazo kandi se numva ko umuntu ugomba gutanga uburenganzira bwo ngiye ngomba kuba navuga ibintu nkuzo kandi mbizi Yeah. Wani ko bimeze. Byo byose buriya kubivuga gutyo nagaru
kugira ngo wenda tubabwire yuko byo bakora atari byiza ahubwo tuba tugomba kubagaragariza ibyiza bakora. Yeah, they are doing good. Nkuko buri wese bafite ibyiza yakoze cyangwa se n'ibibi yakoze. Bafite uruhare runini muri entertainment yacu. Bafite contribution, a big contribution. Hari abantu bafasha kuruhuka benshi. Cyane rwose. Hari nabo bagiye benspira ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Batanga akazi ku bantu. Nk'ubu ngubu turi kubavugaho, batanga akazi n'ubundi ku bakameramani babo. Ni ibintu byinshi cyane bafite. Kuna bagira uruhare mu izenguruka ry'amafaranga. Hari ikindi kibazo nshaka kugira cyangwa se akandi kantu nshaka kuza kuganiraho nawe. Nari nagatekereje ariko ndavuga ati ibyo byose hari byinshi ushobora kuba wenda ubiziho cyangwa se hari ibyo ushobora kuba wenda ufite amakuru runaka ariko ushaka kugira ngo tuvuze no gusesengura cyangwa se turebere hamwe ese biterwa n'iki. Uyu munsi biragoye cyangwa se biteye n'agahinda kuba hamwe ahantu hatandukanye cyangwa se muri ino industry ya music nyarwanda cyangwa se mu bitaramo bitegurwa bitandukanye aho ujya gukora line up cyangwa se aho bajya gushyira line up ariko ugasanga still hari abahanzi bamwe bahora bari bise bahora badasimburwa kuri iyo myanya yabo. Uyu munsi niba ugiye gufata wenda nka muri hip hop ugasanga byanga bikunda nk'umuhanzi ushobora kuba aririmba nka hip hop ugasanga harimo bushari ugasanga nk'umuntu baririmba wenda R&B ugasanga wenda barafatamo nk'umuntu witwa Bruce Melody ugasanga wenda nk'abantu baririmba wenda injyana wenda za gakondo handi bashobora gusanga wenda harimo ba Ruti Joweli yego nabo n'abahanzi beza ariko tukibaza ngo abantu bitwa ba Juno Kizigenza nabo n'abahanzi bakoze kandi bafite ibikorwa abantu barimo bano bahungu bitwa ba Mistake n'abahuntu bafite imiziki myinshi bakoze kandi bakundwa n'abantu benshi ugafata abantu bano barimo ba bano bakenishe keshati bano bakivumbi n'abahanzi benshi ushobora kubona bo wafata cyangwa ugashyira kuri stage nyine kuri ugashyira kuri stage runaka kandi abo bakaba bagaragara ubona imipangirwe y'abahanzi mu bitaramo bitandukanye biba mu gihugu igenda nk'uko yagakwiriye kubigendwa. Okay, ntabwo igenda nk'uko yakabaye igenda ukomoje ku mazina y'abahanzi benshi wenda batabona shows bafite abakunzi cyangwa se babikwiye harimo n'abandi nka Bahokama n'abandi ariko ikintu cyabyishe cyangwa se cyabiteye gitumize line up tubona cyangwa se bano bahanzi ba performing bagaruka mu bitaramo kenshi usanga n'ubundi ya performing aha n'esha za performing aha biterwa n'ibintu bibiri abategura ibitaramo baragiye baba abantu aba bacamanza cyangwa se baba abantu bafata umwanzuro wa nyuma ku muhanzi uri buze kandi atari bo bagenerwa bikorwa. Abagenerwa bikorwa ni audience. Audience ni ibizi ngo turashaka uyu turashaka uriya ariko usanga aba event organizers bo bajya mu mwanya bagatekereza audience bituma like mostly bibeshye ku cyo audience ishaka cyangwa se ikunda. Buriya nituvuga ngo audience irashaka nde uzabibonera wenda ushobora gusanga umuntu nka Bwiza cyangwa na Bushari sibo bagaruka kenshi niba basiga bagaruka kenshi yego uzi ko bari abantu batwaye ahantu yitwa Gicumbi ukabatwara Muhanga ukabatwara wenda na Musanze ari babiri ukareba ibyo bari bukoreyo bakagaruka i Kigali ejo aho hantu mvuze n'ubundi ukatwara umuntu twa igisupusupu na papa cyangwa uguze ikintu cyaba ubona ko nyine wowe wibeshye audience uyihaye abantu nyine uri gutekereza audience. Audience ishobora gusanga ishaka gisupusupu kurusha Bushari. I'm telling you. Kubera ko audience nyine ifite ibintu bivivayo, ifite ukuntu nyine vibe zabo. Cyangwa ugasanga audience yashaka Theo bose babireba, agakubita ibihumbi rigatumuka. Abantu bagasirimba. Rero ikintu kiba cyabaye, usanga abantu bose bategura ibitaramo, abantu bafite amafaranga, bakabaye kwanza bimva uvinga cyangwa se bashyiramo audience mu bahanzi bagiye kuba bajya gutarama. Kubera ko bagiye gutaramira audience ntabwo bagiye gutaramira wowe bateguye igitaramo uri kumva bagafata nk'umunyamakuru nka Jackson n'abandi bagakora post kuri Instagram zabo babaza bati murifuza ko ari nde wagaragara muri MTN Watch Music Festival y'umwaka utaha ukareba comment z'abaturage barashaka nde niba guhaye amazina cyangwa niba mara gushortlisting aba bantu bashaka nibo bazaba shortlisting none niba shortlistinzwe n'abafana wowe ugenda uselecting bose ntabwo abakoresha of course ugenda ubwiganze urebe bari bufata ndakeka ko ibyo bizatangariza rita nziza kuri tele cyangwa kuri Frida hagiye guperforminga
ariko ubwo ni ikosa rya mbere rikorwa n'abategura ibitaramo kubera ko ariko tariko naguciye mu ijambo ibyo bintu byigeze kujya bibaho mu myaka yashize hakibaho ikitwaga Primus Guma Guma Superstar ikibaho icyangwa se gikora aho mbere bavugaga yuko amanota ya mbere yavaga mu muri audience ya amanota ya kabiri akaba yava mu bajaji aya gatatu akaba yava mu bijyanye n'ama SMS n'ibiki n'ibintu bakurikizaga cyangwa se bagenderagaho ariko no mu buryo bwo kubutora abahanzi bafataga abati bitwa ngo n'abanyamuziki aho twita tubaramo abanyamakuru aba DJ ndise bise ni kwa kurufata nyine abantu bazi neza ko nyine bahora muri ibyo bintu nyine hari washaka gusanga niba mu bunyamakuru kuko wazo bivuga kare ugasanga harimo nk'agakundi kumuhanzi runaka kera byabagaho ugasanga abandi banyamakuru ntabagakundi runaka ikintu cyabagaho none nyuma y'ibyo bintu byose nuko wasangaga na ubwa wishobora kuba uri muri team runaka ariko irimo kubera inyungu ugasanga n'urugero wenda niba uri muri team wenda ya Butera Knowless n'urugero ndi kuguha ugasanga hari undi muntu yikuriye uraza kukubwira ngo nunyereka ko watoye cyangwa se wamutoye amafaranga yawe araguteganyijwe angana gutya ibyo ni ibi byagiye bareba n'abantu barabimenya biba n'ikibazo gikomeye cyane wenda kugira ngo byoroshye indi mpamvu ituma wenda abahanzi mu Rwanda ba performinga bakomeza kuba ari babandi y'amasura y'amasura byicwa cyangwa se bigerwamo hari n'abantu bitwa ngo naba agent abantu bategura ibitaramo wenda katuvuga wenda Bruce Ntore Bubu Mushyoma Joseph Bubu usanga badafite umwanya wo kugenda no gukurikirana ngo ninde uri gutrendinga ninde uri kugizweho ntagafite uwo mwanya usanga hise yizera umuntu nka Miss Sango akizera witwa Joshua ahoza akora ku Nyarwanda niba gihakora sinibuka neza Kigali Protocol akizera no babantu yizeye ko ari abanyamakuru kandi abone nyine ahaye umwanya wo gutoranya na abanyamakuru na ba DJ na ba MC n'ibindi n'ibindi usanga nubwo ari abanyamakuru n'ubundi mu buzima busanzwe bafite inshuti urabwira Miss Sango kugushakira umuhanzi ntago uzabura bwiza kubera ko wa Miss Sango ni inshuti ya bwiza urabwira uyitwa Joshua Kigali Protocol kugushakira umuhanzi ntago azabura kuzana bushari ntago uzabura bushido agomba guhora azo nyine kubera ko umu agent watumwe kuzana umuhanzi basanzwe bafitanye imibano kwitera ububere nyirakabonza za bashuti kuko bafite inyungu zitandukanye wasanga ari na komisiyo bagabana nti wamenya bati wenda nujya muri isho wenda baguhe eshanu urampa imwe n'igice cyangwa se urampa imwe ubwiye utayikundi kuzana umuhanzi wenda nyeye mpite nkuzana inshuti yanjye mfitemo akagiga ndi bukuremo n'akadiri runaka ndi nza gukuramo nuko rero abantu baba agenti nibo babaye bari hagati y'umushoramari n'umuhanzi ariko nanone bagahita baba imbogamizi kuri audience kuko ngenda gutuma umuhanzi urazana umuhanzi w'inshuti yawe narurangirikira ko umuntu mwakuranye umuntu mukorana niwe uri buzane utagende ngo niwe umeze neza kurusha abandi kandi hari abantu baba bameze neza aho ngaho niyo mpamvu mvuga ngo audience akaba yagira uruhare cyane rukomeye mu kugira ngo iselectinga cyangwa se ihitemo abasani baza kuyitaramira kubera ko n'utuma Hamisi ugatuma Joshua Gali Protocol reka mvuga amazina yabo kubera n'undi barabikora barazana umuhanzi n'ubundi inshuti yabo uri close kuri bo urabwira rakinze imana kuzana umuhanzi ntago ari bure kuzana Bruce Melody urabwira kuzana ndende nande bivuze ngo nyine bano twakita ngo naba agent cyangwa se n'abantu bazana abasani usanga kenshi nabo babyica bazana inshuti n'abahanzi atabatunze bimarikise turebe abari agent abenshi usanga ubuzima bwabo busanzwe kandi baragitwa ngo bakoze ku mafaranga ikibazo si ugukora ku mafaranga ukoze kurangaye niba uri umuhanzi ukora ku mafaranga ari buze kugira impact na changes ubuzima bwawe bwa buri munsi on daily basis ukeneye ubuzima busanzwe kwita ku bintu n'iki n'iki gusa rero kuba yavuga ati ndategereza wenda nyaburo wenda mu gihe cy'amezi abiri n'inyabo no nyuma y'amezi abiri mbone miliyoni cyangwa zibe umunani mu mezi atatu it's good nibyagabanya audience yawe mu gihe umuntu ashaka kuba yanafata n'umwaka kwa ko niba nzi neza ku bitaramo byagiye biba biri big hano mu Rwanda nka juro naho nigeze mubona Nago bigabanya audience ahubwo bikomeza kuyikipinga igutegereje kubera ko ugaragara kenshi imbere y'amaso y'abantu barakurambirwa umuntu atakubona aba ariko babareba indirimbo ze banazumva juno kuba atagaragara cyane ntabwo bimwicira imaje ahubwo birayiprotecting kubera ko demo ugaragara imbere y'amaso y'abantu demo bakurambirwa na value yawe iragabanuka ubu bivuga ngo kano kanya bwiza yakaba urugero rwiza rw'umuntu ushobora kuba warabirambiwe abantu cyangwa se uwo bahora mu maso akaba yarabarambiranye wabibona gute njye ku giti cyanjye mbona ahora mu ishusho nshya
sana ari binyene niba ari ukubibona nese ari ikibazo aho ramwishusho nke kwako akora indirimbo ejo tukamubona mu indirimbo ejo tukamubona mu yindi kurabo indi ndirimbo ya kiza nyene muhanze nki yakora indirimbo cyashyize kanafata ntaga abantu bamurambirwa bagikeneye bagifite yanyota azandirimbo ne mpamvu gukora hit ku muhanzi ari nka maraso yebuza maraso urapfa ne mpamvu afite hazaza afite ogera ari flash yego ari mu bwatsi butoshye kabisa aba ba upcoming iki sanga se ntago bakitwa n'aba upcoming kwako nka kivumbi se namwita umwa upcoming ntago ari upcoming yamaze kuba umuntu munene bo bigenda bite cyangwa se abandi bitwa ko bari muri ya jare yabo ba Bruce the first bara abo bahungu bose ariko nabigusobanurira ndabikubwira nyine bo bizagenda bite kugira ngo batumbagire tubabone bari kuri zira stage zikomeye cyane bitwa ko zina nabo nyine bashaka inshuti zifata ibyemezo mu gutwara abahanzi nyine nibitabyo byo nyine bazakomeza batungwe n'indirimbo basohoye ku ma YouTube na ma audio platforms kubera ko nyine byamaze kuba harimo virus muri entertainment umuntu atwara uwo baziranye cyangwa se bari close cyangwa se uri umuhe pourcentage nyinshi nange sho guhamagara ati se ko mfite akadiru ka miliyoni ebyirira urama mangahe mureka mbaze umukire ko ari kuyatanga agahita hamagara undi muhanzi urama mangahe ndaguhimwe okay yewe yadiru yanze kora kwa rwamwemereye miliyoni ugasanga bese gukapinga fashuri nubwo buzima ni ku industry yubakitse naye yubatse n'uko nyine no yese suka bimeze ibyo byari kugira ngo tubiganireho cyangwa se kugira ngo tugaragaze uko situation nyine ibiteye kwako hari nk'umuturage ushaka kuba yibereye za burera ariko ashaka kuba akunda ukama ariko akibaza ati ukama kuki namubona nuko babipanze ukama ntago afite mu agent mwiza witwa Afrika kuki namubona Afrika uretse ko wenda yanazimye wenda adafite indirimbo ariko nawe ntibyagutungura kuriya yimereye kuriya afite umushuti urimo hariya azajya performing ahantu hose ukibaza ngo niyo Bosco kano kanya kuki atari kugaragara ngo niyo Bosco ubona bigende umujama n'umuhanga mu buryo bwose bushoboka ariko uyu munsi n'umuntu tutabona tutazi n'amakuru ye nawe ntago ababona rega yaratubonye cyangwa murabona ntago mubona warababona nyine ntago ababona nyine ntago ababona mwigaragaza nyine ntago ababona mumufasha ntago ababona mumusupportinga yego uyu munsi hari abakuru yagiye numva ngo kuba ngo yaratandukanye ngo nawe murene ngo bihagiye ngo bimwicira inzira zikomeye cyane nyuma ari muri Kikas kandi adakora ese muhanzi kandi Kikas nayo ishobora kuba yarigabanyijemo ibice bibiri nese gukora ni gusohora indirimbo ni nko gupostinga kuri stati ya WhatsApp si ubikora buri munsi cyangwa buri nyamasaha abiri cyangwa se buri nyuma y'iki hari n'abantu badapostinga kuri stati ya WhatsApp umuntu arababaye ngo afite depression ngo iteye ubwoba ngo mu musengere indeso ngo niyo Bosco nyeze kubyumva ah muhungu ari kubivugaho ikiganiro swa kirangije se ntago kigomba kurangira eh nganyumvira ubwo ntangiye kujyamo bya depression n'ibiki n'ibiki oya nese ko nibihari rahari ariko tujye tuvuga ibintu koko bihari ntago turi abaganga rega nese depression ipima gute nuko byumva ubwo rero mu miyo umuntu agomba kubikwibwira cyangwa se bikemezwa n'impapuro zo kwa muganga ariko wemera ko nawe ishobora kubihari heza mwenda mu bantu nta muntu utagira depression rega ahubwo biterwa n'igihe imara hari ubana nawe igihe kirekire hari iza ako kanya agahita irangira ariko depression ni ihoraho ubwo ntago staying longer kuri level zingana ku bantu uyu munsi umuntu witwa udapasi wakire gute kamubake ye ntacyo nshaka kubivugaho kwako niba soye indirimbo tugomba nayo kugira ngo tuyivuge ntacyo nshaka kubivugaho mese indirimbo yawe yumvise gute yo ntacyo nshaka kubivugaho kuba uyu munsi diplomate yatangiye kwibasira abanyakenya cyangwa se avuga yuko indirimbo ye cyangwa se indirimbo ye bamaze kwisubiramo ndetse bitwa ko bayishishuye byo byakira gute cyangwa se ubivugaho iki ntacyo nshaka kubivugaho
none se ngiye uri kumbaza ngo diplomate diplomate se ara complaining ngo ndembe bayisubiyemo inshyashya afite ni iyi oya iyo arafite ariko yavuze ko iyihe subiyemo iyi hari indirimbo ye yitwa nanobwo yizi none se urumva iyo ndirimbo ari hit oya ariko yatanze itangazo rivuga gute se kanze gusomere musomere ariko industry yacu irarenze kweri ariko umuntu niba yakompleininze akavuga ati rero aba bagabo nanjye banyibasiye ndetse bashatse gukoresha ibihangano byanjye mu by'ubwenge ndetse nino ni ibintu bitari byiza bica n'intege n'umuhanzi yego we wumva ko kuba umuhanzi kandi kuko iyo ndirimbo ramutse yumvise yego hari ukuntu wumva ko nyine harimo utuntu aho kibaza ngo nenda yikoze reka ndebe ino posti kugira ngo bize kunyorohera ari igi indirimbo zisa mwana indirimbo ni ya batipo muri Kenya yitwa The Don yitwa The Don The Long Don niyo bavuga ko yashishaho yavuze ngo humu ngo icurangiresha ngo mushishura indirimbo zacu bakaba felicita bakabashima cyane naho twe iyo tubikoze badukurikiza imijugujugu myinshi n'imihiri ngo there will be consequence the original mine was produced by the genius n'ibindi byinshi ibyo byari cyo wabivugaho nacyo ibyo umwana wa pasi nawo nanuza namba basirikiri k'ibyo hari cyo bizuho nacyo mbivuga tayikundi uyu munsi yarakaye abanyarwanda atono no kujya dusoza ikiganiro cyacu tubabwira ngo turabakunda cyane kandi mujye mushyira na komantire mutubwire ngo ibi ikindi ngiye nshaka kuvuga abantu bakomentinga batarorebe ikiganiro mujye mureka ubugo ry'imana hari umuntu aba akibona ngo tayikuni yamaze kwandika mesaje yahise ntacyo mbivugaho ntacyo mbivugaho noneho mani mujye baza mwumva ikiganiro kirangire cyangwa se mukigeze hagati mubone kwandika aho ngaho biba biguha nyine uburenganzira bwo kwandika bitewe n'ibyo wumvise ariko wihubuka ngo uhite komentinga yego tayikuni ndagushimiye cyane wakoze reka mwifurize na wikendi za dore tugiye kuyijyamo cyane nabyo ntacyo bivugaho weekend nanjye ndayifuriza weekend nziza kabisa thank you so much thank you my brother